shaka uzaba iburyo bw'Imana. Niba wifuza kuzicara iburyo bw'Imana, menya abashonje, menya abarwaye, menya abari mu nzu z'imbohe, menya abababaye, ubakenure, ubaremere ibyishimo, bishime, bagire imbaba mu ihumure ry'Imana. Erekana urukundo rw'Imana, kunda abantu bakundiye urukundo rw'Imana, bakundiye ko ubaremwe mu ishusho y'Imana. Twongeye kubasuhuza abakunzi ba Holy Breakfast. Imana ishimwe ko yaturinze ndetse nawe ikakurinda, ikaba yakwemereye kubyuka uri amahoro. Hanyuma Imana iguha umugisha wo gukunda ijambo ry'Imana ukarikurikirana umunsi ku munsi. Imana iguha umugisha. Hanyuma rero tudatinze, turi kumwe na pasiteri wacu. Tumaze kumenyerana, ni umukunzi wa Holy Breakfast ndetse aranadufasha cyane ku ijambo ry'Imana. Uyu munsi rero nanone yongeye kwemera kubana natwe. Mujye mumusabira umugisha buri munsi kugira ngo Imana imushyigikire. Tudatinze nagira ngo tumuhe akanya twibwire, adusuhuze ndetse anatugezeho ijambo ry'Imana yaduteguriye kuri uno munsi. Karibu Pastor. Yesu nashimwe cyane, turabashimiye, murakoze. Amazina ni yayandi, ndi twagira Yesu Theogene, ni Pastor kuri ADPR Nyanza. Twaherukanaga kuri Holy Breakfast TV, muri inshuti zanjye, abakunze ubutumwa bwiza mwese. Ndabakunda kandi nkunda ko mukunda Kristo, mukunzi wanjye nanjye. Hanyuma nezezwa iteka no kugaruka kuvugana namwe. Imana rero ibahe umugisha, mureke dushime Imana. Mana himbazwa ko waturinze tukaba twongeye kubonana ngo tuvuge izina ryawe. Ubane natwe muri iri jambo, urishyigikize imbaraga zawe, abaryumva bakarishyira ku mitima bakagira iryabo rizagira impinduka nziza ku buzima bwabo. Icyubahiro kibe cyawe mu izina rya Yesu. Amen. Ubushize twari twavuze ko tuzagaruka kuvugana imirimo Kristo dukeneyeho. Hanyuma mureke dusome ijambo ry'Imana muri Matayo mu gice cya 25 uhereye ku murongo wa 34. Ijambo ry'Imana rivuga ngo umwami azababwira ati, nimuze mwebwe abo Data yahaye umugisha, muragwe ubwami bwabatunganyirijwe uhereye ku kuremwa kw'isi. Ko nari nshonje muramfungurira, nari mfite inyota mu micyo kunywa, nari umushyitsi murancumbikira, nari nambaye ubusa muranyambika, nari ndwaye muransura, nari mu nzu y'imbohe muza kundeba. Hanyuma abakiranutsi bazamubaza igihe babikoreye. Hanyuma Kristo ngo basubize ko igihe babikoreraga umwe worohejeho muri bo ariwe babikoreye. Bakozi b'Imana, nagira ngo mbibutse yuko kuberaho Kristo no kumukorera hari icyo bidusaba. Hari icyo bidusaba, tutarinze kuvuga ibintu byinshi cyane. Nagira ngo mbabwire bimwe muri bimwe mugomba gukora, mugomba gutekereza. Gukorera Imana ni byiza ukaririmba, gukorera Imana ni byiza ukamuvuga butumwe nk'uko mbabwira, gukorera Imana ni byiza ukuba ku rusengero, gukorera Imana ni byiza ukita ku bintu runaka byo mu nzu y'Imana. Izo ni inshingano tugomba gukora, ni inshingano tugomba gukora. Ariko rimwe na rimwe ugiye ubuka yuko uba ku rusengero ukabikora ngo Imana iguhe umugisha, ariko ari nawe uzarusengeramo. Ugiye ubuka yuko ukora isuku ku nzu y'Imana, ariko ari nawe wirinze umwanda. Ariko hari imirimo dukora tukayikora, ariko tukaba tumeze nk'abakoreye Kristo, kuko niwe wavuze hano. Aravuga ati, nari ndwaye murasura. Ndifuza rero ko tujya inama y'icyakorwa n'iki, ko imirimo imaze kuba myinshi, ko tumaze kubona abahanuzi batandukanye azavuga ngo Imana yambwiye ngo ibi ntimukabikore, ko tumaze kubona abantu baza bavuga ngo ese ibi ngibi birakorwa kubera iki, ko tumaze kubona abantu bavuga ngo ngiye sinzongera gukora ibi ngibi, namaze kubona ko dutanga ibi ngibi abantu bakabishwaniramo bakabirwaniramo, none ndabiretse ngiye kubigenza uko nakuriye. Ariko ndagira ngo mbibutse ko gukorera Imana kudahagarara, gukorera Imana ni ngombwa. Gukorera Imana ni umurimo ukomeza kugeza igihe Kristo azazira. Kristo azazira. Ariko kandi mbibutse n'iki ngiki, gukorera Imana ino mirimo yose nahereyeho ni byiza cyane. Kubaka inzu y'Imana nziza ihesha agaciro Imana uvuga. Iyo umuntu aje mu rusengero agasangana rwiza, akumviramo ubutumwa bwiza bukiza umutima, muri rusange icyo wakoze icyo uzakibonera ingorane uko byagenda kose. Iyo ukoreye Imana ugatanga amaturo n'icyacumi, ubuzima bw'abakozi b'Imana bukaba bwiza, imirimo y'Imana yo mu nzu y'Imana ikagenda neza, ni byiza, Imana izakugororera. Ariko hano Yesu hari icyo yongeyemo. Yongeyemo iki? Mugifate nk'umunzani abantu bazapimirwa hurya munsi. Ntuze kugifata nk'ikintu utekereza uko ubonye, ko tubonye Bibiliya iki bivugaho. Bibiliya ivuze ko azafata abakiranutsi akabashyira iburyo bwe, agafata inkozi z'ibibi akazijugunya ibumoso, ngo bazinage hanze mu muriro waka
urimo n'amazuku uzatwika abanzi b'Imana ariko ngo abiburyo ngo azabashimira ababwira ati nimwicare buryo bwanjye mu mugabane wanyu wateguwe uhereye kera kose arangiza ababwire rero dore ikintu gitangaje cyatangaje aba bantu ababwire ngo nari indwaye muransura mungeraho nari inshonje muramfungurira nari nambaye ubusa muranyambika ibi byose nari mu nzu y'imbohe mungeraho Kristo ntiyafungwa Kristo ntibishoboka ko afungwa ariko Kristo yisanisha n'umuntu ufunze hanyuma abantu ngo batangire gutangara no kwibaza igihe byabereye arangiza ababwira ati noneho rero birya mwakoreye wa wundi umwe wo muri mwebwe warubabaye nijye mwabikoreye abantu bazatanga rero nari ndiho mvuga ko dukwiye kugira imirimo dukora yitwa imirimo yo gukiranuka yabera imirimo yo gukiranuka yabera niyo dukwiriye ikwiye kuturanga kuko ni ijambo ryatubwiye muri Matayo ngo nibabone imirimo yanyu myiza bahere ko bahimbaze so mwijo niba umuntu abonye imirimo yawe donc ubu tufite ikibazo cy'abantu mwene data bene data mukurikiye ubutumwa bwiza dufite ikibazo cy'abantu bateje confusion mu bantu munashobora kuba mukanwa zikuvuga Imana ariko imirimo ihakana ibyo avuga ushaka kuzaba iburyo bw'Imana niba wifuza kuzicara iburyo bw'Imana ukajya mu mugabane wabakoze neza menya abashonje menya abarwaye menya abari mu nzu z'imbohe menya abababaye ubakenure ubaremere ibyishimo bishime bagire imbaba bumve ihumure ry'Imana erekana urukundo rw'Imana kunda abantu bakundira urukundo rw'Imana bakundiye ko baremwe mu ishusho y'Imana bahere ko bahimbaze so mwijo icyo nshaka kuvuga hano ni iki cyo ngira ngo kwigishe mwene data ni iki ni uguhuza ubutumwa bwiza buri imbere muri wowe Kristo wamenye uvuga uhamya mu bandi n'imirimo ukora ugahuza ibyo bintu byombi bibiri nibwo uzaba wuzuye neza uri umukristo wizera Kristo ariko ukora imirimo y'abizera Kristo atari ukwizera Kristo mu mutima no mu magambo ngo nurangiza mu mirimo ugaragaza undi muntu wizera utari Kristo nicyo ngicyo navugaga hanyuma rero icyo bisaba ni iki icyo bisaba ni ukuvuga ngo Kristo umwemeye ukamwakira nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe umwe twatangiye mbabwira ngo tugomba guselebura inzira ze zose n'urukundo dukunda iyo ageze imbere muri wowe akaba umwami imbere muri wowe ibintu runaka biribwiriza bikavamo bikavamo bikagenda nta mukristo ushobora gusohora ibitutsi mu kanwa ibitutsi iyo bikikurimo menya ngo Kristo ntaricara imbere muri wowe umukristo aba afite imiterere n'imimerere bigaragaza Kristo ahari iyo ari muri ofisi akora akazi akijijwe umuntu arahinjira akamuha serivisi atamubwiye iby'ubukristo agahita amenya ko uwo muntu yamwakiriye ari umukristo iyo ari mu modoka yitwaye ari umushoferi wayo umuntu ashobora kuyigendamo akagera i Kigali akaza kuyivamo akavuga atari ku muntu wantwaye ni umukristo umukristo rero ntiyihishira Kristo yari muri imbere w'umubiri we ntiyihishira noneho kandi akagaragazwa n'iki n'imirimo nanone dukora rero dukorere Kristo nk'abamushimira icyo yakoze kuruta uko tumukorera nk'abategereje ingororano azaduha hanyuma kandi tubikoreye tutitaye ku buryo abantu bakurikirana mu nzego ko ku isi icyagaragaye nuko ku isi agaciro abantu benshi bakagira bitewe n'ibyo batunze amashuri bize aho bavuka mbese ibyo bafite do abantu benshi bubaha ibintu kuruta uko banyira byo ufite byinshi niwe wubahwa cyane kesha ku isi ariko muri filozofia ya Yesu muri filozofia ya Yesu aboroheje nibo gipimo kuri Kristo rero tubeho mu buzima bugirira bose neza tutabajije inkomoko tutabajije aho umuntu akomoka tutabajije aho umuntu uyu mashuri afite tutabajije ibintu bariya tugirire bose neza kuko arwaye tumusura kuko ashonje tumufungure kuko yambaye ubusa tumwambike atari uko duhurira mu rusengero rumwe atari uko duhujwe n'ibintu binabiriya by'uko dufitanye amasano y'umubiri cyangwa duturanye tubikoreshejwe gusa no kuvuga ngo Kristo amenyekane kuri uriya muntu tugiriye neza Imana ishimwe cyane.